Nizere ko umeze neza, wowe uje ngo nkwigishe uburyo wafata ifoto isanzwe ukayikuraho background, ukaba wayishyiraho background ushaka cyangwa ukaba wayireka nta background, ibyo twita PNG. Ifoto iri PNG idafite background, ukaba wayikoresha ahantu hose ushaka nta background iriho. Kandi ibyo bintu tukabikora dukoresheje telefone yacu, nta computer cyangwa ngo Photoshop, nta bindi bintu birenze, ukoresheje telefone yawe. Rero wowe ukomeza kumpa support kuri ino channel yacu nshyashya yitwa G White Tutorial, niyo channel nshyashya twafunguye. Ngewe ubigisha nitwa G White Rio. Reka dutangire nonaha. Mbere na mbere turahita tuza hano kuri Chrome yacu, tujye kudownloadinga application yacu turi bukoreshe dukuraho background ku ifoto yacu. Turahita tuza hano kuri Chrome. Ahangaha urahitamo Chrome yawe n'aho ahantu iri, bitewe n'aho iri. Hari igihe usanga itari hano. Uhita uza uyinjiramo gutya, uhita uza hano basearchingira, hano bandika, uhita uza wandikemo ngo Photopea gutya. Sinzi nimba mbisomye neza, ariko gusa ikiza no kuri murabireba. Dore ngiyi Photopea, ni iyi ngiyi. Nurangiza uhite uyikandaho gutya, uyinjiremo gutya. Urabona ni gutya ifunguka, ariko urabona gutya hano ni ukuyikoresha gutya. Dore ngiyi hano ni ukuyikoresha nyine ugiye kuyikora online, utagiye kuyibika muri telefone. Ariko ibyiza ni uko wayidownloadinga ukayibika muri telefone. Rero uramanuka hano, uhita uza uyibone hano. Dore ngiyi hano, urabona ko handitseho "download Photopea". Dore ngiyi application na version igezweho ngiyi. Dore logo yayo ni iyi ngiyi, aba ariyo ureba, iyi ngiyi aba ariyo uhitamo, urebe ko ari gutya yanditse. Nurangiza uhita uyikandaho gutya, uyinjiramo mo imbere gutya. Ninjere ureba, biraterwa na connection yawe ukuntu igenda. Dore ngiyi, ni gutya ihita ifunguka. Urahita uza hano, uhita ukora hano handitse "free download" hano. Dore ngaha, ahangaha niho uri bukande, ugahita uyishyiramo, ugategereza ikiyinstalla, igahita itangira gukora. Reba rero, ngewe kubera ko ngewe nyifitemo, ndahita nzahite nyijyaho. Dore ngiyi hano, ahangaha ihite nyijyaho gutya, nyinjiremo. Ni gutya ifunguka bo, ni gutya ifunguka. Hano hejuru, aha hejuru, hano handitse, ahangaha handitse, aha hejuru hano handitse "new project", ni cya gihe tuba tugiye gukora ama thumbnail cyangwa ugiye guhitamo urupapuro nyine. Bino nabyo nzabereka uburyo babikora. Mwebwe munyandikire muri comment uko nimba mushaka ko nzabigisha n'uburyo bakora thumbnail. Mbo twebwe kwa ko tugiye gushyiramo ifoto yacu, tuza dukore hano handitse "open from computer". Ahangaha hano handitse "open from computer", ahangaha niho uri buhite uza ukandeho gutya, ihita ikujyana hano, uhitemo hano handitse "file", ihita ikujyana hano muri gallery yawe, ukajya guhitamo ahantu hari amafoto. Urahita uza nimba ari ku mafoto, buno buntu butatu ubu ngubu buri hano hejuru, ubu ngubu ukandeho gutya, uhita uza hano handitse "gallery". Ahangaha hano handitse "gallery", gallery yawe uhita uza uyikandeho, niyo ihita ikwerekana amafoto yawe ari. Uhita uza uhitemo ifoto yawe. Dore ngenda ndashaka gukoresha iyi ngiyi. Iyi ngiyi niyo ibigaragaza neza uburyo wahita uyikuraho background bisa neza. Urabona ifoto yacu ni gutya ifunguka, ni gutya ifoto yacu ifunguka. Reba rero ikintu uri buhite ukora, urahita uza hano handitse, hano hejuru, ifoto yawe ikimara gufungukiramo gutya, urahita uza hano handitse "select". Ahangaha hano hejuru handitse "select", aha sinzi nimba uri kuhareba. Ahangaha hariya handitse "select", ahangaha hano hejuru uhita uza ukandeho gutya. Nurangiza uhita uza hano handitse ngo "select subject". Dore ngaha "select subject", hano nyine uba ugiye guhitamo umuntu wawe ugiye guselectinga. Uhita uza hano ukandeho gutya, bahita bakuzanira hano ngo ukore OK. Kubera ko tuba twebwe tutarayishyuye, tuyikoresha free, tuyikoresha for free, twebwe ikintu turi buhite dukora rero, urahita ukora OK, utegereze bamamaze. Hari igihe aba ari amasegonda, ntabwo ari amasegonda menshi, urategereza bamamaze gutya. Urahita uza kandi hano kuri OK gutya, utegereze bamamaze, ntibajya babura kwamamaza. Urabona bamaye amasegonda 5 yo kwamamaza, urarindira arangire, uhita ugira. Urabona bahise bampereza akantu nkandaho hano. Dore ngaka, bahita bampereza akantu nkandaho hano, urahita ugakandaho gutya. Ifoto yacu urabona yamaze kwiselectinga. Urabona umuntu wacu, kanze nyizoominga urebe. Urabona umuntu wacu yamaze kwiselectinga neza cyane. Urabona harimo akantu kamuzengurutse kamuselectinze, kuriya niko kumuselectinga. Ikintu rero hano uhita ukora, urahita uza hano kuri kano kantu aka ngaka, ukandeho gutya. Kano ni nk'abantu bazi za Photoshop, kano niko bajya bita layer. Kano niko bajya bita layer, abantu bazi za Photoshop. Ukandeho kuri, umenye ko ukanzeho. Nurangiza uhita uza hano kuri kano kantu ka mask, aka kita layer mask. Aka abantu bazi Photoshop bakita layer mask. Aka ngaka numara kugakandaho, urabona ngakanzeho, urabona hari akantu gahise kazaho hano hejuru. Hano dore akantu gahise kazaho, dore ngaka. Aka kantu rero gahita kazaho, kano ni keza cyane, biba bibaye. Hano ikintu uhita ukora, uhita wongera ugakanda hano kuri kano kantu kawe aka ahangaha, ugahita ukandaho gutya, gahita gasubiraho. Urabona background yavuyeho ku muntu wacu. Urabona umuntu wacu background yavuyeho, ubu wamujyana aho ushaka. Do nk'ubu umuteruye, do namuterura nkamujyana aho nshaka, do nkamumovinga. Urabona background ntayikiriho gutya, niyo bita ifoto iri PNG, wamukoresha icyo ushaka. Noneho rero reba uburyo ba exportinga ifoto, cyangwa kuyisavinga, cyangwa kuyikuraho, kuyidownloadinga ikajya muri gallery yawe, ukajya uyikoresha nta background iriho. Ngwibutse ko iki kintu cy'umweru muri kubona, iyo umuntu amaze kuyisavinga, nuko hano ikiri muri application yacu ntacyo ubona, ubona gusa isa umukara inyuma, nta kintu kiriho. Reba rero, uhita uza hano hejuru, hano handitse file, hano handitse file ugiye kuyi exporting, hano handitse file, ugahita uza hano handitse export, ahangaha hano handitse export as, aha hano ugakandaho, ugahita uza hano handitse PNG, uhitamo PNG, hano handitse PNG, ugahita ukandaho gutya, ihita ifunguka gutya. Urategereza gato, akanya gatoya, ntabwo bitinda, biterwa na internet yawe ukuntu igenda. Nimba yihuta ntabwo bitinda, ntabwo, ariko icyo nzi cyo ntabwo bijya bitinda. Bo ni gutya ihita ifunguka gutya. None ugahita ukora kuri kano kantu ka save kano, ugakandaho gutya. Ifoto yawe uhita ugenda ugahita uyisanga muri download. Ifoto yawe uhita uyisanga muri download, niho hantu iba yagiye. Ni gutya rero ifoto iri gukuraho background kuri telefone yawe, abantu bajyaga babyibaza, ni gutya babikora. Ibuka ukore like, ndetse unasige muri comment ikindi kintu wumva ushaka nakwigisha, kandi ndetse utanibagiwe no gukora subscribe.